mafaranga bashugunye nagukoreye byinshi nubikunde nakwegera ukambwira ngo kimveho nanje namenye ubwenge reka mureke mukobwa nakuze tukira abana kwegera nakubitsa twatubanga wahindukira ukandeba mu maso nagira ngo ndarota kubwiza ukuri nuramukugiye uzagenda ubutagaruka muko nakeya wamaga kandi nze ziguha toyine waka waka toyine waka waka toyine waka naronda naronda ejo kihehe kumgaha mutwe tunamara kukubona wagenda ngaho otakamenya genda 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 muhara we toyine waka genda genda